Mbere yuko nshyiraho rukokoma ndagira ngo mbabwire indi nkuru nziza yuko aka kanya abasore bari kureba muri mushaki hasi bari hejuru kwa Rujugiro, ni inkuru rwose ingezeho, bari hehe andi hejuru kuri trois antenne, abana bambaye rasoro, nababwiye kabisa, nabibasobanuriye ndababwira nti aba bagabo ntago boroshye baba bameze nk'abambaye rasoro. Iyi ni inkuru itariho ivumbi, ivuye kwa nyirayo ugomba kuyivuga rwose. Abana bambaye rasoro bageze hejuru neza ya mushaki, mushaki bari kuyireba aho munsi, aho munsi rwose. Kwa gripe ariko ndabivuga sha, abana bageze hejuru ya mushaki kuri trois antennes, abahazi neza, ni ahantu niho abanyamushaki bajya gufatira rezo yo guhamagara mu Rwanda. Iyo uhahagaze utereye amaso ureba muri Goma, utereye amaso ureba Igisenyi, utereye amaso ureba ya misozi yo hejuru ya za Mahoko uyireba. Rero aho ngaho niho abana bibereye bamaze kuhagera, urumva rero iriya ni milieu strategique ku buryo ki bamaze gufata hariya hantu nta kiba gisigaye, nyine ubwo mushaki bayivuyemo nawe urabyumva ko ntabwo bari bukomeze kwibera muri icyo kibaya. Icyo kibaya bari kukirya mu iki, nta na kimwe, nta na kimwe. Rero ngayo nguko uko ukuntu ibintu bihagaze. Abana bameze neza, bahagaze bwuma ku buryo ki navuga yuko rwose ibintu bimeze neza, bimeze neza, bimeze neza cyane. Ntabwo ari blague kuko nkeka yuko nta n'imbaraga nyinshi nkeka ko bahakoresheje, kubera ko nawe urumva iminota ingahe bahise bakubita bakahagera. Ni ibintu bitangaje rwose, ni ibintu bitangaje. Ni ukuvuga ngo bararwana, umushefu wabo yapfuye disi, nibafate sori, nta kundi nyine twabigenza, mwihangane, Ruhinda wanyu yapfuye. Ariko nicyo kintu navugaga, mvuga nti ntabwo ushobora kurwanya abantu bahetse isezerano ry'Uwiteka ngo nurangiza uba amahoro. Ntibishoboka, nta nubwo byabaho, ntabwo byabaho. Rero ngira ngo navugaga ukuntu impfu zabo zagiye ziba hierarchic, bahereye kwa wa mugabo nani uriya cari akunda kunyibagira mukasi munyibutso uriya upfanye ikigiko harya ninde mudacumura aragenda, amaze kugenda hakurikiyeho rukokoma. Rero yivugiye ka kantu ka inya kariya yakavuze kera akagaragaza, ariko mureke mwumve ijambo impamvu nabashyire mu iriya ndirimbo ngo mbe waba usize nkuru k'umusozi. Ni ijambo yavuze babaje ikibogwa. Reka ndi playing kamugarure hano sha rukoko, noneho ngo playing hano bakumve neza. Ubwo hano yavugaga igihe bari bamaze kwica abanyarwanda, bamaze kubasenyera muri Nyabimata bakamejeje, hanyuma abana bakiri batoya b'imyaka mikeya hagati ya 18 na 25, aravuga bati sharukokoma mwe muretse tubereke, bakubita P5, bamaze kuyikubita iragenda, babafata bafashe na ba generali babo Rwamikono. Ngaho rero umva ukuntu hano yabivuganye umujinya mwinshi, yabivuze ati ngaho tega amatwi agiye gutangira intambara. Umva ikibogwa niko mubizi, ubwo murasaba abanyarwanda kusanga FRN ngo nabo bajye kurwanda cyane, bajye kurwanda. Ndabivuga ndanguruye ibisukuri cyane, ntabwo ushobora gufata ibimunyu. Yafashe intwaro, intwaro yafashe yazifatishije amaboko abiri, twe tuzazifatisha amaboko abiri, twongereho hari n'izindi ngufu. Izindi ngufu rero, izo ngufu zimeze nk'iz'abadayimoni, wasanga arizo zamubanye nyinshi agahita apfa. Ngayo nguko ukuntu uyu mugabo byamugendekeye. Ntabwo ushobora kugambanira ubwoko uyu mugabo ngo nurangiza. Nabonye abatanga pole ngo biki ngo nini na nini bya mama wararaye bya kehe na hehe. Muzapfa muzashira, kuko mugambanira amaraso atarakoze icyaha, mugambanira abantu batigeze bagira icyo babatwara na kimwe. Hanyuma rero igihe yari yibereye mu kivera cye gisakajwe n'ibyatsi by'amakoma,
bamukubise isasu ryo mu gatuza akayika bagataye hasi abavuye ku biryo. Uwamaze gupfa hakurikiyeho Fanderukokoma. Impamvu mwita Fanderukokoma, uyu mugabo mureke mwumve ibye, nawe ndabikurikizaho. Ni umugabo niba mwarumvishe ibyabaye Nyabimata, uyu niwe mugabo wabigizemo uruhare rukomeye, kuko yari ashyigikiye ikintu bitaga ngo ni P5. Yari irimo ba Mudasiru, yari irimo ba Karemera, baragenda bica abaturage. Bamaze kubica, umuvugizi wabo muramwibuka yari Sankara, baragenda barabafata ewana bose, babamarira mu nzu y'imbohe. Ariko iki gihugu cy'u Rwanda nacyo kigira gitya, kirabababarira. Ubu baridegembye bamwe muri bo, na ba Paul Rusesabagina cyarabarekuye. Uyu mugabo Rukokoma rero aherutse gupfa, ariko hari ijambo yasize avuze rikomeye, ari naryo riri gutuma nshaka kumuvugaho, rikomeye cyane. Agize atya ati, mureke muryumve naryo, kuko buriya abanyarwanda bazi guca imigani cyane, baravuga ngo usurana umujinya ukinera. Buriya baba bazi icyo bavuze, kubera ko ubundi hari ibintu bidakinishwa. Hari ibintu bidakinishwa. Iyo utangiye kuvuga ngo urabona ngo hari ukuntu ngo bimeze ngo bakuvugutira umuti, Paul yarabivuze, His Excellency w'u Rwanda ati twebwe dufite abana bazi kuwuvuguta, kandi bazawuvuguta muwubone. Bazawuvuguta. Abo bana yavugaga ni abana b'u Rwanda. Rero natwe, reka ndisubiremo iryo yavuze ati, natwe dufite abana bazi kuwuvuguta. Bazi kuwuvuguta ku buryo ki ugerageje ukavuga ngo hari ukuntu ngo uri bubigenze ngo yemo 2023 ngo bikagenda uko, watuvana aho dushaka kuva, ntabwo watuvana aho tudashaka kuva. Ibyo tubifitiye ibimenyetso, mwarabibonye mwebwe ubwanyu muri cya gihe cya yase, igihe twebwe twari twibereye, twamaze kubakubita inshuro ba bagabo nyine murabazi, ba FARDC na Mayimayi na FDR bose twabakubise inshuro. Hanyuma tumaze kubakubita inshuro, arangije bajya mu masezerano i Rwanda tutayarimo. Ndavuga twebwe rero, ndavuga twebwe babaye mu 2023. Hanyuma abayobozi b'ibihugu baraza baratwisabira, se bwa bagabo mwe mwagerageje mukoroshya ibintu, aha hantu hanyu muri tukahashyira yase, tukareba niba amahoro yaramba. Turabwira duti rwose nta kibazo, nimuze muhaje, ariko muramenye tubakahakandagira. Nuko tuba tubahaye iyo go ahead. Tumaze kuyibahereza rero, baragenda, abarundi babaduciyemo kabiri, bisha amasezerano, baragenda bisinyira amasezerano. Bamaze gusinya amasezerano ya rwihishwa, igihe bari bamaze gukorerwa cooperation na Jakaya Mrisho Kikwete, muramwibuka neza. Ni Jire Biga, urabutari Jire Murumba wakabyara we, kuri nsanga uri Murumba ndagutanga, reka mbe nkuzamuyeho gato. Hanyuma baragenda bakora kopi ingabo za yase, aho zari ziri z'i Burundi, bari bari mu bice bya Mushaki, bari bari mu bice bya Ngungu, bari bari mu bice bya Kirorirwe, bari bari mu bice bya Gicanga. Aho hose barongera baragenda bahashyira iki, bashyira ingabo za FARDC na ziriya Mayimayi mwarababonye bidoga hariya. Igihe kigeze rero, intare za Sarambwe zibavugutira umuti, zibakubita rimwe zirahabirukana. Bari basigaranye gace gatoya ka Mushaki, basigaranye n'agace ka Ngungu. Uyu munsi muri iki gitondo update ndi kubihera, nuko bagize batya bakongera gushaka ngo bari guhora ngo kubera urupfu rwa Koloneli Ruhinda, ngo nabo bashaka kwihorera. Baba baraduteye ikarenga muhibuke, ni andi Ruhinda yarasiwe, nta mikino ihari. Bagerageje kongera kuza gukomangaho, nuko baragenda bagerageza kudutera ahantu bita Ikabati, badutera Imarehe. Abatazi Imarehe ni uturometero duke, ukata nk'amakona biruga hitugira mu Isake.
ariko ntibirangira urutyo badutera iruvunda badutera ahantu bita kurumeneti barongera badutera ibunyori abatazi ibunyori ni nk'amasaha abiri kugera ku mushaki cyangwa isaha imwe n'iminota ariko icyaje kuntangaza muri iki gitondo ni uko bakimara gutera bagiye kumva bakumva ibombe biri kwikubita muri sake karabaye none ko byikubise muri sake aribo bateye bibagendekeye bite namwe mutekereze mutekereze none n'amasasu yatangiye kugera no muri mushaki ese mwabagabo mwe mukurikije ukuntu izi ntare zigenda murabona aba bagabo bari buharare cyangwa bararara bageze iminova reka mwiyumvire ijambo rya rukokoma mwumve ukuntu yavuze ntibashyirireho muryumve wamenye kubera iki rero kubona aka gatatu nk'uko abantu bose bagize icyizere ngo bimwe byabo ngo turarwana n'inyenzi ayinya nawe wamenye ko inyenzi zitakiri inyenzi ibintu babikuye gaga ihinya gakanze taburi geba umugabo yarare ha mutse nyenzi arazibona kiro ebana rukokoma rukokoma tega matwongere gasubiza mu gato mvuga ukuntu yabivuze kubera iki rero kubona aka gatatu nk'uko abantu bose bagize icyizere ngo bimwe byabo ngo turarwana n'inyenzi ayinya nawe wamenye ko inyenzi zitakiri inyenzi nguyu rukoko ewa nguyu rukoko ariko aha ngaha ari kera reka mbazanire ejo bundi noneho yavuze ngo ntabwo wazi ko inyenzi ngo zitakiri inyenzi izo nyenzi bitaga inyenzi basigaye bafite intwaro zikomeye cyane ziremereye nuko ko mahano yari atekereje kubeshya n'ibibi oke reka nkwishakirire nuko ko mahano noneho ari kwivugira atya ati ashakisha niba araka ntagaraga nkaka manduhita hari ukuntu banadushyize hamwe ariko nkagera nkabivangavanga urumva reka ngushakire akaba ari uko ko matena ntabwo ari guhita akaza ariko reka ngushakisha nkwereke ukuntu ngiye guhita nkabona noneho aha ngaha ho yavugaga ukuntu ngo bateye ugafite kihuse ahita akampereza reka ngashake kihuse ukuntu ngo bateye afite uburakari n'amarira nindi kubona amarira ari ku maso afite uburakari n'amarira ku maso avuga ati mwabaca rimwe ngo ntabwo tuzakomeza gupfa nk'ibimonyo none turaza gusuzuma turebe ese apfuye nk'ikimonyo cyangwa aguye ku gasi nicyo nkomeza kwibaza kuko navuga yuko umuntu upfuye neza iyo aguye imahanga bamuhamba mu gihugu iyo aguye imahanga bamuhamba baraza bakarira donko bakamuzana agaherekezwa n'inshuti n'abavandimwe naho uyu we yigwiriye